karere ntabasha no kurirenza iyi mbuga. Jesus is Lord. Peace. I want problems always. Alo? Yego. Ni Kabaroza. Nakumvishe. Hase papa, wagurishije kuri iyo nka ukanyihera agashoro, nkareka kuzerera, nanjye ukampa nkikorera, nkajya ncuruza ibiraha nk'abandi. Se wakigoryi we, uzajya utega ngo urashaka ibishoro, wakwishakiye ibyawe. Ibyo kugira ngo mbe nagurisha inka yanjye ngo nguhe igishoro, wakwishakiye wakigoryi we. Nari maze iminsi 3 mu giturage, mbona ahantu hatuje, nta kibazo gihari. Mbese kino giturage mbona gituje, ibyo bahavuga barahabeshyera, nta bagizi ba nabi bahaba, nta banyarugomo bahaba. Mbese iyo nitegereje mbona ahubwo iyi karitsiye twahanga twahita mu kwa kw'Imana, kuko nta kibazo kihaba. Kandi wa mwana uzaterewe ku karere, urumva ukuntu urimo kumbwira? Ubu nanganya gutya atari ukubera ubushomeri ngo nabasha gutera ibuye ku karere. Nta nubwo ndabe ako harankobye gusa ngo ntabwo nabasha gutera ibuye ngo ndigeze kurera ngo iki, ngo nabasha gutera ibuye ngo ngeze. Uzi uburyo bavugaga ngo Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda? Barabeshaga. Bubwo Imana yirirwaga muri iyi karitsiye ndimo magingo aya. Aterewe ku karere ntabasha no kurirenza iyi mbuga. Jesus is Lord. Peace. I want problems always. Ngejeje kure ako karere, ntabwo nageze, yarabeshye. Papa nsuzugura, ninjya mu cyaro nzakomerera nabi no kuzayikura. Bashani wongera aya mabuye. Ubu ngubu ibuye ryahariya kwigendera ukabutiriye ku mugongo. Mahu, Mahu, karame. Ngwino usobanure iby'uyu mugabo babateye ibuye. Bite sha? Tansubiza. So ndi kubaza. Byiza. Uje gukora iki hano? Nari nitabye. Mperutse hanze ryari? Nibwo nari mbyutse ngiye gukaraba mu mazi, numva muri kumpamagara. Ariko ubundi wasobanura ibyo amabuye akubaza, ibyo ngibyo kurondaguza nibyo agusaba. Ziba! Wigende. Ajya ngo bakwita ndesha. Rimiza papa Kazizi Kaboroza. Kiki? Kaboroza. Kabaraza. Ese Kaboro. Nani ibikutaye hariya? Ni amatunda nari ndi kurya ariko yarapfuye, nsanga yarapfuye mpita nyajugunya. Ni amatunda. Ntabwo yaraboze, yarapfuye. Wayabutundisha asa nk'umunsi wose sha Kaboro. Kiri kuyatunda umunsi wose, umunsi ugashira uyatunda. Umunsi wose ayo matunda wari ugitunda, ukagera naho yatundiye mu mugongo wanjye. Ukagera wayabutundisha umunsi wose. Uko sha ubundi uranzi? Ntabwo nkuzi. Ntabwo nzi. Negera ngwibwiye.